Uyu mudamu ntabwo tumuzi cyane, bimukiye hano vuba muri runo rupangu no muri ino karitsiye, ntabwo dusanzwe tumuzi. Wowe usanzwe Mwese umuzi? N'ibikamera mwega muraturuka he? Muvuye hehe? Murakora icyanga? Ndamuzi, n'umuvandimwe wanjye. Abaye iki se? Abaye iki? Usanzwe ari kwidarapo. Koko abaye iki? Abaye iki? Barashaka umugabo we, arashaka umugabo we, yabuze ashaka. Musanzwe mubana se mama? Musanzwe mubana? Turabana, ihangane, byuka. Uzwi nk'aho wenda mubana muri abagore babiri mu nzu. Turabana mu nzu, nta kibazo, ariko Bigaragara ko ariwe ushobora kuba wamuroze. Hoya, ntabwo njye wamuroze. Ibi bintu wajyana ibinyabingi, arahari, reka muhamagare. Uyu muntu tumuzi gutya nk'umuturanyi yimukiye hano vuba, nta kindi kintu kinini tumuziho uretse ko yari bari babanye neza gusa. Nabonaga abagore babiri n'umugabo umwe, nta kindi mbiziho. Umugore niwe wamubonaga? Ni uyu nguyu, nk'uko yabibabwiye mu nkuru nyine, niwe babanaga. Niwe babanaga hano muri runo rugo. Bamuroze. Bashobora kuba batabanye neza, ashobora kuba uyu mugore abisobanura, ahubwo afite ikintu yaba yamuhaye. Hari ikintu ushobora kuba Ntabwo bishoboka. None se kuba babana, ni gute yafatwa? Umuvandimwe, reka ahubwo mbaze umugabo wanjye ukuntu byagenze, ko ibi nibwo bwa mbere bifashe Fiona, nta nubwo byajyaga bibaho pe. Ubana n'umuntu akarwara ariko we ntubimenye. Oya, yari amaze iminsi gusa arwaye. Oya, ni muhafi. Ufate umuntu. Bakubwire Fiona yabaye iki? Mbwira Fiona ikintu yabaye. Ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka. Njye sose gatoya nsanze Fiona ameze gutya ari kugaragara. Hoya, mbabarira umbwire rwose, ndakwinginze, mbwira Fiona yabaye iki? Ntabwo bishoboka.